Yes, nizere ko mukomeje kugubwa neza kandi mukomeje kumererwa neza aho muherereye mu mpande nye z'igihugu zigiye zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo mwese mukomeza kubana natwe n'amakuru rero agezweho muri ekipe ya Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport murabizi yahagurutse hano mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo wasize hari ku munsi wo kuwa kabiri ku isaha isaha 11 zuzuye byari biteganyijwe ko iri buhaguruke kwisesa ya saa 10:25 ariko kubera ikibazo cy'ikirere nyine abacurungira cyangwa se bagenzura ikirere bahari kuri aeroport y'u Rwanda cyangwa se ku kibuga cy'indege cya Kigali i Kanombe twabonye babwira cyangwa se bamenyesha abasore ba Rayon Sport ko bagomba gutegereza nyine ubundi ikirere kikamera neza indege ikabona kugenda nyine ihaguruka byarabaye rero ekipe Rayon Sport iza guhaguruka ku isaha y'isaa 11 ubu ngubu tuvugana iri Cairo mu Misiri ubwo nge nakuragiye inkuru ushobora kubutwumva nyine bahavuye banageze muri Libya ariko inkuru twayikuraga ku isaha ya saa moya ekipe Rayon Sport yari yirikiri i Cairo mu Misiri nyine itegereje indege bahakuri bajyana i Benghazi muri Libya rero ishyirahamwe ry'umupira cyangwa se impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF yamaze kuba itangaza itangazo nanone ryamenyekanye muri iki gitondo ni itangazo ryamenyekanye muri iki gitondo ngiye kuba mbabwira ngo ibyaryo bimeze bite gusa ekipe ya Rayon Sport iri mu mazi abira kuko iri mu mayira abiri kuko birashoboka ko umukino wasubikwa kuko ku munsi w'ejo nibwo nabagejejeho ita amakuru yarahari ko ibya Arahiri Benghazi byo kuba yasabye ko uyu mukino wakwimurwa ko byaba byahawe umugisha na CAF ariko twaje kumenya ko CAF itabihaye umugisha ariko hari irindi tangazo noneho riri official ndaza no kuri berika wenda ndyafishe kugira nyine na makuru y'ukuri nyine ndaza kuryafisha muraribona gutura tugeze mu nkuru mu buryo burambuye risohoye mu kanya gasize mu masaha y'igitondo ariko nyine ku munsi w'ejo CAF niho yari yamenyesheje isohora itangazo imenyesha amakipe yo muri Libya ko yemerewe gusubika imikino yayo ubwo nyine na Arahiri Benghazi ubwo yari ibyemerewe ariko ndaza kukubwira amwe mu magambo Perezida wa Rayon Sport Uwayezu Jean Fidèle yatangaje mu kanya gasize ubwo bari i Cairo mu Misiri ku kibuga cy'indege ibyo byose ndabibabikiye ndaza kugenda mbibabwira rero ni ekipe ya Rayon Sport bivugwa ko rwose umukino bishoboka ko wasubika ukazakina ku itariki ya 20 kuko tubikesha chat z'abantu bagiye batandukanye nkaho nabonye bamwe mu banyamakuru bagiye batandukanye rwose bakora mu mikino bagiye batangaza nk'uwitwa Aveiro Clarisse yagize ati yego nibyo rwose mukanya turasohora itangazo ngo turasohora itangazo umukino wagombaga guhuza Arahiri Benghazi na Rayon Sport ntukibaye umwe mu bayobozi ba CAF aganira n'umunyamakuru wa BNB FM umwezi niko amakuru muri iki gitondo niko yakomeje kugenda cicikana ubwo nyine twebwe turimo kugenda tubanyuriramo nyine ni update turimo kugenda tubahereza niko uyu Aveiro yagize ndetse na Jarik Imfura yacu uri kumwe ni ekipe Jarik Imfura yacu nawe nabonye apostinga mu kanya kasize avuga ngo ekipe Rayon Sport ikomeje urugendo rwerekeza i Benghazi kugeza ubu nta cyemezo gikuraho umukino kiraza CAF yanditse ibaruwa reka ibyiri baruwa ndaza kubigaruka kuko ibaruwa yo ndayifite ariko nyine Rayon Sport yo ikomeje urugendo ekipe ya Rayon Sport ikomeje urugendo mbere uko twerekeza ku byiri tangazo wenda hari rishobora kuba rirema agatima abakunzi ba Rayon Sport simbizi ya noneho reka duhite twerekeza ku magambo Perezida Uwayezu Jean Fidèle amaze gutangaza mu kanya gasize ubwo bari i Cairo mu Misiri gusa nanone ubwo bari i Cairo mu Misiri hari ifoto y'umusirikare bivuga ko ari uw'u Rwanda nyine waje kubakira wenda turaza kubigarukaho mu nkuru iri buze kuba ikurikira iyi ngiyi hari amavideo turi buze kugenda tubereka nyine bari i Cairo mu Misiri reka twereka tuze
ku magambo wa Yesu Jean Fidèle yamaze kuba atangaza rero ubwo ekipe yagiraga aho igomba kuruhukira mu gihugu cya Misiri ikayiro wa Yesu Jean Fidèle uyobora Rayon Sports yatangaje ko umukino uzaba ngo ntakabuza ngo kuko ekipe yara ya Arahiri Bengazi bari mu nzira yabasabye ko ubwo umukino uzaba rwose ugiye kuba ngo bazafata umunota umwe bakibuka abazize ibiza ndetse ngo bakira ngo nubundi ngo bakira nubundi butumwa ngo bamenyesha ko hazaba ikiganiro n'itangazamakuru tariki ya 14 Nzeri ubwo ni ku munsi w'ejo kuwa kane kuri nyine ubwo ni ku munsi w'ejo kuwa kane ariko ntabwo barabona ubutumwa bubamenyesha ko umukino utazaba niyo magambo wa Yesu Jean Fidèle yatangaje ariko nanone reka mbanze nkubwire ibi ngibi abakinnyi ba Rayon Sports baratuje nta kibazo umwuka ni mwiza nk'uko tubikesha abanyamakuru bari yo haba Jarik Imfura yacu ndetse na Namucyo Anta wa Radio 10 ndetse na TV 10 ni ngutyo bimeze abakinnyi bameze neza ikiriho kafuyo nubwo kafu yasohoye itangazo imenyesha amakipe nyine yahari ya muri Libya ko yibyemewe ko basubika imikino kafu muri iki gitondo hari ku isaha ya saa moya n'iminota nka 20 na 15 gutyo nibwo binyuze ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse na n'itangazo ngira ntiryageze hanze kafu yanditse ibaruwa itumira Rayon Sports ubwayo mu nama iyo kwitegura uyu mukino bivugwa ko birimo nyine bivugwa ko cyangwa se byari biteganyijwe ko uzaba ku munsi wo kwa gatanu tariki 15 kafu yahise isohora ibaruwa imenyesha Rayon Sports ko igomba kuba iri mu inama ubwo ni ukuvuga ngo na Arahiri Bengazi izaba iri mu inama ni ukuvuga ngo rero uretse izindi sirikirasiyo cyangwa se rumazi andi makuru yose tugomba kumenya y'ukuri nazava mu iyi nama igomba guhuza Rayon Sports Arahiri Bengazi ndetse n'andi makipe yo muri Libya agomba kuzakina imikino nyafurika agomba kuzakira nyine hariya Ibengazi muri iyi nama niho hagomba kuvamo umwanzuro ese umukino urimuwe cyangwa unarakinwa byari biteganyijwe ko uyu mukino uzaba ku itariki 15 ku munsi wo kuwa gatanu ku isaha y'isambiri kuri Stadio Benina Maritias Stadio Benina Maritias Stadio mbibutsa ko abantu benshi bakomeje kugenda bavuga ngo ekipe ya Rayon Sports ngo igiye mu gihugu kirimo ibiza mitingito mbibutsa ko intera iri hagati yaho ibiza biri no kugera Ibengazi harimo ibirometero 220 kugira ugere Ibengazi ubwo ni nko kuva wenda mbagereranyirije ni nko kuva irubavu ujya ikigali se kuko harimo ibirometero bigera nibikeya ni nka 200 byonyine reka dufate gutyo ni nko kuva ni nko kuva irubavu ujya mu Bugesera niko bimeze rwose kunzi ba Rayon Sports mukomeze muyishigikire munyemerere dusubeze aha ngaha turakomeza kugenda tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye ku by'urugendo rwa Rayon Sports kugeza ishyitse Ibengazi muri Libya mukomeze mugire ibihe byiza itangazo ndaribabwiye kafi maze gusohora mu kanya gasize yuko imenyesha Rayon Sports nyine ko igomba kuzitabira inama itegura umukino bivugwa ko uteganyijwe ku munsi wo kuwa gatanu ariko bishoboka ko nabwo wakwimurwa nta wamenye komeze mbwirwe by'izindi vitivu mukomeza kubana ndabashimiye.